nuko ibihe bihinduka vuba bigenda bihinduka vuba ibihe byahindutse vuba ntabwo twakoze ntitwashoboye gukora ibihagije umuntu ajya kubamariramo rwose mujinya bakajyana bakagira icyo bajyana bavanye mu Rwanda n'abari abandi baducitse bakambuka ubu bakaba bagaruka tukabakira neza tukabasubiza mu kongera kuba mu Banyarwanda ikijya kimbabaza ntabwo twabonye umwanya wo kugira ngo bamwe bo kugera hakurya mu bantu I don't give a damn. They draw cartoons, they call me Hitler, I know them, I see them, I'm not bothered. Banyarwandakazi, Banyarwanda, bakunzi ba Radio Iteme, mukomeje kugenda mwiyongera muri benshi. Banyamuryango w'urunana nyarwanda rurane impinduka, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose. Turizera ko nubwo u Rwanda ruri mu kunyura mu bihe bikomeye cyane kubera leta mbi ya FPR, Imana ikomeje kubana namwe muri gahunda zanyu zose za buri munsi. Iki kiganiro tujye gukora uyu munsi kiri mu rwego rw'ikiganiro cya rubyiruko kanguka. Ikiganiro mumaze kumenyera, mumaze gukunda muri benshi kandi mwagiye mutwereza ubutumwa. Nkaba ngira ngo nisigure ku muntu uri mu Faransa watwandikiye ejo bundi. Ntabwo yatwandikiye ejo bundi, yatwandikiye mu kwezi kwa 11 atubwira ko ashaka kuzaza mu biganiro byacu. Cyakora habaho kurangaraho gatoya, ubutumwa bwe tubona bitinze, ariko twaramusubije kandi turizera ko tuzabonana nawe cyangwa se tuzavugana nawe muri iyi minsi, nawe akaza gutanga umusanzu we muri ibi biganiro bigamije kwibutsa urubyiruko ko igihugu ari icyabo, kuba gifiteho uburenganzira bungana, kandi ko leta igomba gukorera abaturage bose nta busumbane buhari. Mu by'ukuri iki kiganiro nicyo kigamije. Tukaba twizera ko urubyiruko rwumva iki kiganiro ruzagenda rugaruka mu nzira nziza, cyangwa se n'abayirimo bazagenda biyongera imbaraga.
wiyongera icyizere cy'uko ejo hazaza hashobora kuba heza babigezemo uruhare ubwabo. Niyo mpamvu harimo bamwe bahagurutse nka David Kayitare uvugira mu Rwanda, ni ugutinyuka, icyo ni icya mbere, ariko harimo n'ubutwari bwo kuvuga ngo ntabwo umuntu yaza ngo antegeke cyangwa se ankoreshe nk'uko ukoresha televiziyo cyangwa radiyo uyikoresha ukishatse ngo mvuge n'ibintu ntemera cyangwa se ngo no kuvuga amabi cyangwa se amahano ankorerwa. Ubu ni ubutwari bukomeye cyane, kandi umusaruro wabyo nuko mukomeje kuba benshi mutwandikira. Komantere zanyu turazibonaho, muzishyira kuri YouTube mutubwira ko ibyo bavuze ari byiza, mushima ibiganiro, ariko no kuba abantu biyongera bashaka nabo kuza gutanga umusanzu wabo ntako bisa. Nkaba ngira ngo mbwire iriya Leta ya Kigali ndetse n'abandi, hari abantu bafite bazubereye mu kunenga gusa mu guca abantu intege, ugasanga arabizi ko ibibazo bihari ariko akavuga ngo mwe muravuga gusa. Ndagira ngo mbabwire bajye bareba amateka y'isi, bajye bareba amateka y'isi. Ijambo ni ikintu gikomeye cyane. Kumva ko ufite uburenganzira bw'ijambo ni ikintu gikomeye cyane. Umuntu utaramenya ko imyumvire igena ibyo abantu bavuga, kandi ibyo abantu bavuga bigena imikorere yabo, umuntu utarabyumva ashobora gukomeza wenda gutesha agaciro abantu bafata ijambo bakavuga. Akavuga uko abayeho, akavuga uburenganzira afite mu gihugu, akavuga ibibazo bihari kubera ko Leta ibereho abaturage. Nta hantu na hamwe hatari abaturage ushobora gusanga Leta, yaba se itegeka iki yabiyobora iki. Ahantu hose rero hari abaturage habagomba Leta kugira ngo imibereho yabo myiza ihore ishyizwe imbere. Mu Rwanda rero kuva FPR yafata ubutegetsi, nubwo kandi tunenga FPR abantu ntibakagire ngo ibindi bibi byabaye turabishima, ntabwo tubishima, ahubwo dufite agahinda kuko uko abantu bagiye bakurikirana mu gutegeka u Rwanda bose bagiye bitwara nabi, batubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, bakomeza gukurura bishyira mu bijyanye n'ubutegetsi, mu bijyanye n'uburenganzira bwo ubwisanzure, uburenganzira bw'ikiremwamuntu, mu bijyanye n'ubukungu, ugasanga hari ubusumbane bukabije cyane. U Rwanda ni igihugu gifite ubukungu umwe na bumwe, ariko gishobora no kurema ubundi bukungu. U Rwanda ni igihugu ubu ngubu gifite urubyiruko, abaturage b'u Rwanda benshi bari mu rwego rw'urubyiruko, bivuze ngo ntabwo twagumye ko turi igihugu kitabasha no kwihaza mu biribwa. Ibingibi tuvuga, hari abantu bavuga ngo cyane cyane bari mu Rwanda, ariko turabizi ko abenshi babivuga nkana, ariko tugomba kuyibutsa. Ibingibi tuvuga ntabwo turi mu kuvuga ngo amatora cyangwa se ngo gusimbura Perezida Kagame, turimo kuvuga ibibazo by'umuturage byugarije urubyiruko cyane cyane, ibibazo bijyanye n'imibereho, imibereho isanzwe y'umuntu, ku muntu ashobora kwicara akavuga ati nk'uko muri Congo, nk'uko muri Uganda, nk'uko muri Tanzania, nk'uko n'ahandi, umuntu avuga ati ndabona icyo njya mu gitondo ngira gato nyinge gukora, saa sita ndabona icyo nshyira mu nda, na nimugoroba ndabona icyo nshyira mu nda, n'abanjye nabo babasha kujya. Ibi ngibi ni ibintu by'ibanze, ntabwo ari ibintu bihambaye. Kandi tukanihanangiriza abantu bakomeje ubwira ibibazo biri mu gihugu ngo no muri Amerika haba inzara, ntaho bihuriye. Ibyo ngibyo ni ukubashuka, wowe inzara irakwica bakabura ko no muri Amerika ihari, ariko ugahura ushaka viza yo kujya muri Amerika, urahunga inzara ujya mu yindi nzara se. Ibintu byo guhakirizwa n'uburyarya dusanzwe tuzi bwabaye karande mu Banyarwanda benshi, ni ibintu bidafasha urugamba turimo, kandi ababigirana nabo ubwabo ako karengane kabageraho. Abantu rero bagomba gushyira mu bwenge, bakikunda, bagakunda igihugu cyabo nyabyo, noneho bagaharanira uburenganzira bwabo bwose. Uburenganzira bwanyu bwanditse mu mategeko, ntabwo ari uburenganzira babaha nk'impano, ni uburenganzira babagomba. Iyo umuntu akugomba ikintu ntabwo umwinginga, ahubwo urambwira ati ibintu wantwaye birihe, mpereza aka kanya cyangwa se tujye mu butabera, mpereza aka kanya cyangwa se niba uburenganzira bwawe babutwara ku buryo n'ubuzima bwawe wabubura. Kandi mu Rwanda twarabibonye abantu benshi babuze ubuzima bwabo
babima uburenganzira bwabo ariko tugakomeza kurebera tugakomeza gucisha make hari umurongo ntarengwa hari umurongo utukura abaturage natwe ubwacu twagombye gushyiraho umunyerondo avuga ati ndagukubita nkugira intere nkugira ikimuga ukavuga ati nunkubita ndirwanaho ntaga amategeko kwemerera kunkubita bigeze ahangaha niba hari icyaha nakoze unjyane mu butabera banshinje n'ibimpama nzahanwe bikurikije amategeko ariko nta muntu wagombye kuza ngo akubite umuntu mpaka mwishye ukumva ngo igihugu ngo kiratekanye ariko ukabona imirambo hirya no hino mu gihugu ibi ntabwo ari ibintu byagombye gukomeza reka noneho wenda mbere y'uko mpa ijambo David Kayitare mbabwire ibyo twaje kuganiraho uyu munsi nabyo biri mu bijyanye n'uburenganzira biri mu bijyanye n'ubukangurambaga mwagiye mwumva abo muri studio bacu baraza gushyiraho za audio nkeya zagiye zivugwa mwagiye mwumvaho uwitwa ko ari perezida w'igihugu abenshi bakunze kwita ngo ni umukuru w'igihugu perezida Paul Kagame ababyumva neza impamvu ya perezida Paul Kagame nuko ni perezida iyo titre yo kuba umuntu ari perezida ngomba kuyubaha ko ntayubashye ndabansuzuguye itegeko nshinga n'abansuzuguye Rwanda Rwanda rugenda kuri ku mamya republika umukuru wabyo uhagarariye ugomba kumenya ko inzego zo zikora neza aba yitwa perezida perezida dufite rero mu Rwanda ntabwo ari perezida u Rwanda rukwiriye ariko niwe dufite Paul Kagame abanyarwanda benshi bakunze mu myumvire yabo ari abakuze ari abatoya bakunze kuvuga ngo ni umubyeyi w'igihugu ibi ngibi bikaba bijya muri za mvugo nkunze kwibazaho no gutekerezaho impamvu umuntu ufite inshingano zo gukorera rubanda yitwa ko ari umubyeyi ni uwakubyaye umubyeyi ni wa wundi ugufasha mu buryo bwo mu muryango umubyeyi ni wa muntu ugukuriye uguha impanuro ariko umukuru w'igihugu kumwita umubyeyi buriya tuba tumuhaye izindi mbaraga z'umurengera zituma adukoresha ibyo yishakiye ibi bintu abantu babyumve neza si ugushaka gusuzugura mu by'ukuri umuperezida aje akitwara nk'umubyeyi umbwiye ngo Mandela yari umubyeyi navuga nti Mandela koko yari umubyeyi umbwiye ngo Desmond Tutu yari umubyeyi navuga ni koko Desmond Tutu yari umubyeyi umbwiye mwarimu Julius Nyerere yari umubyeyi maybe wabivuga ati yari umubyeyi hari abantu bagiye bagaragara mu gufasha rubanda ariko mu buryo buhebuje ku buryo wenda n'uwa mwita umubyeyi ntacyo byaba bitwaye kuko yabijyanye wenda n'ibyo yakoze hari nka perezida wa Paraguay nibagiye izina rye ni umuntu umushahara we aho abakene yanze kugenda mu modoka zihenze inzu yanze kuba mu nzu za perezidanse yibera mu nzu yisanzwe ishaje nk'uwo ngo nshura kumwita ko ari umuntu ukunda igihugu cye ukunda abaturage be wemera kubaho ubuzima busanzwe kugira ngo abone abandi baturage bamerewe neza mu by'ukuri aba ari umuntu uvuga uti ntago nabaho mu bintu bya mirenge privilege za mirenge abandi bicwa n'inzara nzakora ibishoboka byose n'ibyanjye mbitanga ariko undi amererwe neza simvuze ngo abaperezida bose nubwo bagomba kumera ariko nagira ngo ntange urugero rw'umuntu dushobora kwita umubyeyi ko yaba ameze uko nguko ariko gufata umuntu nka perezida Kagame ukamwita umubyeyi umuntu abandi baperezida bo mu karere barambiwe basigaye bita ngo ni umudiabolike diable bikaba bivuga umuntu ufite umwuka w'amacakubiri wo gutandukanya abantu umwuka wo kubiba ibintu bibi mu bantu murumva kugira ngo undi mukuru w'igihugu akwite uko nguko biba byarenze ihaniro ntabwo uwo muntu amwita umubyeyi ariko none tugiye kujya no mu bireba u Rwanda ubwacu reka no kujya mu bintu bya 1994 kuko nabyo birahari byinshi udufuni abantu bagiye bicwa hirya no hino impuzu zagiye zicwa zabyumba hehe hose reka dufate ingero nke cyane noneho David ndahita mu ijambo abasuhuze kandi nawe akomerezaho muribuka ndizera ko baza kwidukiramo muri audio muri studio iyo audio Perezida Kagame avuga rwose avugana gahinda kenshi ariko karimo ubugome bukomeye cyane ubugome bwinshi cyane ati hari abaducitse bajya muri Congo
ati iyo bataducika twajyaga kubamara. Aha yavugaga abanyarwanda bahungiye muri Congo. Ushobora kumbwira utaha yavugaga interahamwe kandi interahamwe baguma kuzicika neza zarisha abantu. Ntabwo nge nemera ko leta igomba gukoresha ibihano birengeje iby'amategeko ateganya. Nuko ko bagomba kujya mu butabera niba buzi ko ari umwicanyi, niyo civilisation tugezemo, nibyo bihe tugezemo byo kutihanira. Ntabwo dushobora kwitwara nk'uko abantu bitwaye mu myaka ya 500 nyuma ya Yesu Kristo muri les années 500. Turi muri 2022 nayo irimo kurangira. Ntabwo twatwitwara nk'abo bantu, nta kintu twabatwarize ku buzima no ku mateka. Abantu bagomba kujya mu butabera, ubutabera bukabahana. Nk'uko mwafasha abantu muri Congo, nk'uko mwashimuse Rusesa abagenda mukamushyira mu butabera, nubwo byose ari ikinamico, ariko nuko byagumye kugenda ku bantu. So Perezida Kagame avuga ati abantu baragiye hanze ariko twajya kubamariramo amasasu tukabica. Muraza kumva iyo audio, mumbwire ko umuntu agomba kwitwa umubyeyi. Muribuka avuga ati iyi nzu kuva ko waza ukayihohotera ati nakurasa. Mwibuke ry'igitarama akabwira abaturage tugiye kubarasa ku manywa y'ihangu. Mwibuke yigamba ko kuba bishe Colonel Patrick Karegeya ari ngombwa rwose. Mwibuke asa nk'udidimanga n'amaso yafunguye cyane. Umunyamakuru amaze ati abantu bo kurarwira bavuga ko bahuye n'akarengane umuntu wabakicwa. Mwaba mwaravuganye? Yego twaravuganye, ariko mbere yuko tunavugana babaje kujya muri za BBC za RFI. Ibyo usubije ibintu batakubajije. Burya rero umuntu wikanga icyaha, umuntu wakoze icyaha, umuntu w'umugome kandi udafite gahunda zo kubireka, usanga afite n'ukuntu yiyemera muri ibyo byaha, usanga afite n'ukuntu abiha agaciro. Mwibaze umuntu wavuze ati abantu twari kumwe b'abayobozi, harimo umuntu wo muri FPR Kanyarengwe, harimo abaminisitiri, harimo perezida w'igihugu, ati nari kubahambira. Uwo nguwo niwe mwita umubyeyi. Muribaza rero ko izi mvugo zose zagiye ziba mu bibabaje cyane mu rubyiruko rutamuzi, mu rubyiruko rutazi uburenganzira bwarwo, mu rubyiruko bimye ireme ry'uburezi rifatika, usanga nabo izi ntero bazikoresha. Abo nibo FPR ikoresha mu kujya guhohotera abandi bantu. Uyu munsi rero ntatinze tugiye kuganira kuri izo mvugo za Perezida wa Repubulika bita umubyeyi. Tunarebe ingaruka izo mvugo zigira mu buzima bwa sosiyete nyarwanda, ndetse tunabyamagane. Ntatinze rero David Kayitare ni munyumva, ndagira ngo ubanze usuhuze abatwumva, hanyuma unafata ijambo rwose ukomereza aho ngaho, utubwire wowe izi mvugo nk'umuntu ugize urubyiruko, urimo agize urubyiruko mu Rwanda muhora akangana zo guhora ndakurasa ndakwica. Ntabwo urumva Kagame avuga ati ngiye gusura abaturage mbaho kwica akurasa Kongo ntacyo yadutwara, kugera naho abantu batekereza ko ingabo z'u Rwanda zirimo abantu bameze nka ba Chuck Norris na Barambo bashobora kurasa abandi ariko bo ntibaraswe. Ibi byose bituruka niya ntero iturika ubukuru, wa mwero uturuka ubukuru ukagenda ugakwira ahantu hose. Ariko nagira ngo usuze abadukurikiye, hanyuma unakomereza aho ngaho, utubwire wowe icyo utekereza kuri ibi bintu. Murakoze, ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Ashire. Reka mbanze nkusuhuze nkushimire nuko wafashe umwanya kugira ngo tuganire kuri ibi bintu, kuri ibi bibazo byugarije u Rwanda n'Abanyarwanda, ko u Rwanda n'Abanyarwanda buriya hari ibintu abantu bitiranya bamwe bavuga ngo u Rwanda ngo wasuzuguye u Rwanda ngo ntabwo ukunda u Rwanda. Ndagira ngo mbabwire ko u Rwanda ari abantu, u Rwanda n'Abanyarwanda, u Rwanda n'abaturage, ni njyewe, ni umuturage muturanyi wanjye utuye hano mu Burasirazuba, utuye mu Majyepfo cyangwa mu Majyaruguru, mbese abaturage cyangwa abantu muri rusange. Ndagushimiye rero, ndasuhuza n'Abanyarwanda bose muri rusange, abari hano mu Rwanda n'abandi bari hanze y'u Rwanda bose.
abo turi kumwe muri struggle yo kurwanira impinduka muri iki gihugu cyacu kugira ngo haveho igitugu cyangwa se dictatorship kugira ngo abantu bayoborwe bisanzuye abantu bakora imirimo yabo mu gihugu cyabo bari free ibyo ngibyo ngiyewe nibyo mvugiga nibyo mvugira nibyo mparanira kugira ngo abanyarwanda cyangwa se abenegihugu babeho mu bwisanzure habeho amatora aciye mu mucyo habeho ububanyi n'amahanga n'ibihugu duturanye habeho inzego zose zigenge zikore ibyo zigomba gukora mu bumwe bw'abanyarwanda mu bwisanzure natinze rero ndumva ariko njya nkunda iyo ndimo gusuhuza abantu abadukurikiye cyangwa abazadukurikira mfata umwanya wo gutekereza ku bantu bamerewe nabi abantu bari mu ntambara y'inzara hano mu Rwanda bari mu ntambara z'ubukene bw'urudaca bukomeye cyane buri ku gipimo cyo hejuru kitarabaho mu Rwanda abo bose ndabihanganisha ndetse n'abariya bose bazira ibitekerezo byabo abafunzwe ababuriwe irengero n'abishwe bose ndabihanganisha ndihanganisha n'imiryango yabo ndumva rero nahita nkomerezaho ni David Kayitare nk'uko bisanzwe hano Nyagatare nkagira ikintu mvuga kuri izo mvugo zidakwiye umukuru w'igihugu cyangwa se perezida wa Repubulika yoboye hano mu Rwanda izo mvugo zitandukanye ntago ndi bujye muri details ngo nzivuge zose ariko ndagenda mvuga kuri zimwe na zimwe mvuge uko mbyumva mvuge ingaruka zazo mvuge ku kintu kiba kizihisha inyuma hari imvugo zidakwiye umukuru w'igihugu zimwe na zimwe akoresha biba bisobanuye cyangwa se byerekana yuko umukuru w'igihugu cyangwa se perezida Paul Kagame afite imbaraga z'umurengera nk'uko wabivuze nagereranya n'umuyobozi cyangwa se umwami wari w'Ubufaransa witwaga King Louis XVI aho bavugaga ngo aho yavugaga ati I am the nation and the nation is me urumva yari afite imbaraga z'umurengera yaricaga agakiza ntago hakurikizwaga amategeko namugereranya na perezida wacu Paul Kagame nkurikije imvugo akoresha nkurikije amagambo agenda akoresha muri speeches zigiye zitandukanye navuga wenda reka mpere ku mvugo yavuba ejo bundi aho numvishe perezida avuga ati yavuze ibintu byinshi bitandukanye mu nama yari yamuhuje n'abayobozi batandukanye avuga ko wabivuze yavuze ko ngo abayobozi bari baraho ngaho ngo yendaga ngo yari kubahambira ariko reka ngira ikintu nibutse abanyarwanda cyangwa se abazatwumva kubahambira buriya yavugaga hari ibintu bimwe na bimwe tugenda tuvuga hari ibintu umuntu akavugira nko mu migani cyangwa se akavuga ntatobore neza ikintu ashaka kuvuga ariko abanyarwanda buriya bazi ikinyarwanda abanyarwanda turatekereza abanyarwanda aho bamwe baba barigiye n'abandi ntabwo baba barahigiye ntabwo umuntu aba yarize mu ishuri wenyine amashuri rero cyangwa se iyindi education tugenda tubona mu dukuye hanze itwemerera cyangwa se idufasha gusesengura cy'umuntu avuze cyangwa se ashaka kuvuga tukakibyazamo
n'ibindi bindi atashatse gutobora ngo avuge. Buriya hariya yavugaga ati nari ngiye kubahambira, njyewe buriya guhambira numvishemo kwica, ariko ni njyewe. Buri muntu wese afite uko abyumva, ariko ndatekereza ko wenda n'abantu bazatanga ibitekerezo hano bashyireho comment bavuga ukuntu bumva iriya jambo guhambira. Ntekereza ko rero guhambira yavugaga byari ukwica, ntabwo ari uguhambira nk'uhambira inkwi, ntabwo ari uguhambira nk'uhambira ikintu akoresheje umugozi cyangwa se umukoba. David, ihangane mfata amasogonda nk'atanu yonyine. Ibyo ntabwo rwose twabitindaho. Imikorere ya Perezida Kagame irazwi, igaragara mu buryo abasirikare bagiye bitwara hiyo no hino imbere y'abaturage. Nibyo koko, ahubwo nta ndwara yo guhambira, gusa no guhambira ibyo bitaga akanduye. Buriya nuko nguko we ababibona, kandi abakoranye nawe benshi barabizi, natwe ubwacu twabonye amateka tuzi uko bahambira abantu n'icyo bakoresha. Ubwo wakomereza ngo urakoze. Urakoze kunyunganira muvandimwe. Guhambira yavugaga rero ni ukwica, guhambira yavugaga ni ibintu binyuranyije n'amategeko, kuko umuntu ukoze icyaha, umuntu wakosheje cyangwa se wakoze ibidakwiye, aho ajya turahazi abagomba kujya mu butabera, procedure zigakurikizwa, icyaha yaba gifite agahanwa, yaba atagifite nabwo akarekurwa. Ariko ahangaha ndagira ngo abantu bumve yuko mba ntarimo kurwanya ndimo gushyigikira abanyabyaha, mba ndi kuvuga ko ibintu byakagombye guca mu mategeko, ko guhambira abantu ukigamba ko ugomba guhambira abantu wowe nk'umuntu, ibyo bintu bigaragaza iterabwoba, bigaragaza kudakorera mu mucyo. Ahangaha rero ndagira ngo mvuge yuko n'abantu bamwe na bamwe twumva ngo bahunze, twagiye twumva abayobozi batandukanye, twumva abantu batandukanye, yewe tukumva n'abantu bavuye nk'aha mu Rwanda, hari abaherutse kujya mu itorero iri ngiri ry'ababyinnyi, twumva ngo batorokeye mu Bufaransa, twumva ngo hari uwagiye muri competition mu kunyonga igare. Ariko izo ntengero nkeya, abantu batoroka muri iki gihugu ni benshi cyane, nta cyaha bakoze, ahubwo barambiwe ubuyobozi, imibereho mibi biri hano mu Rwanda. Rero ndagira ngo mvuge ko rimwe na rimwe n'isaha tujya kucimanza cyangwa se kumva ibyo umuntu atubwira, tuzajya twumva impande ebyiri, Banyarwanda tuve mu bujiji, tureke guca imanza z'umuntu kubera ko kanaka yaje akakubwira ati uyu nguyu ni mubi, yakoze ibi n'ibi. Ariko mu by'ukuri uwo nguwo we utamwumvishe, maze ukagenda buhumyi ukumva ibyo umuntu akubwiye, buriya hari abantu bagiye bahambirwa nk'uko Perezida yabivuze, hari n'abandi bagiye guhambirwa bagahunga, ariko nyuma bakagerekaho ibyaha. Aho ngaho niho mpera rero mvuga nti ibyo bintu ibyo ari byo byose, abo bantu bashyizeho ibyaha, tugenda twumva abayobozi batandukanye, abageze hanze nabo bakicwa, ntabwo ngiye kuvuga amazina yabo kuko barazwi. Aho ngaho niho ushobora kureba ugashishoza ukavuga uti aba bantu ibyo ari byo byose bashobora kuba nta n'icyaha bafite, wenda hari hashobora kuba hari n'ababifite, ariko ibi bikwereka yuko udashobora kwemera ibyo umuntu akubwiye buhumyi, utumvishe impande ebyiri, utumvishe uriya we arabivugaho iki. Bashobora kuba bagiye guhambirwa nk'uko Perezida yabivuze, akagira gutya akaguca mu myanya y'intoki, ariko mu by'ukuri bitewe no kutumvikana ariko ari we biturutseho. Nkomeje rero, izi mvugo ntago ziha isura nziza igihugu cyacu. Izi mvugo ntago zigisha urubyiruko leadership, aho
umuyobozi abari ari rero umodo w'abantu bose abagomba kuba ari umuntu kuri special mu bintu bijyanye n'imico mu myifatire ahangaho urubyiruko narwo niho ya wumva bavuga bati tugiye kurwana muri Congo tugiye kurwana ahanaha kubera kumva amagambo akakaye kumva amagambo atari meza n'urubyiruko narwo rukavuga ruti turarwana tukuri inyuma nyakubahwa perezida wacu ariko mu by'ukuri bagiye gushishoza ntabwo bagomba kumujya inyuma kubera yuko akoresha imvugo mbi akoresha amagambo mabi ntabwo navuga ko hari n'aba perezida bose batakoresha amagambo mabi ariko abo ni bamwe mu bafite imico mibi abafite ingeso mbi zo kwirakwiza muri rubanda amagambo nk'ayo ngayo aho n'umwana akura yumva ayo magambo akumva ko ayo magambo ari normali ariko mu by'ukuri ayo magambo ntago ari normali ntago ayo magambo aba yubaka ahubwo biba ari iterabwoba umuyobozi aba ari kubaka mu bayobora mu by'ukuri rero ndagira ngo mbwire urubyiruko by'umwihariko ndetse n'abanyarwanda muri rusange wenda barekera aho ngaho gukomeza gufata aya magambo buhumyi bajonjoremo amagambo meza maze basabe perezida guhagarika kuvuga aya magambo kuko aya magambo arasenya aya magambo ntabwo yubaka generasiyo nziza y'ejo hazaza kuko n'urubyiruko cyangwa se abato bariho ubu ngubu bashobora kuzumva ko bagomba kuyakoresha ko u Rwanda rw'ejo n'urubyiruko ruriho uyu munsi n'abana barimo bavuka bakura ntatinze rero naguha ijambo nawe ukagira icyo uvuga noneho tugakomeza tuganira dushishikariza twereka urubyiruko ko amagambo nk'aya mabi amagambo nk'aya ngaya mu Kinyarwanda baravuga ngo ntameshe amagambo yuzuyemo iterabwoba agomba guhagarara aho urubyiruko rugomba kubigiramo uruhare rukabiganira ku mbuga nkoranyambaga bakareba amagambo meza ashobora gukoreshwa bakanahana perezida njyewe ku bwanjye ndamusaba guhagarika gukoresha aya magambo kuko aya magambo ntabwo yubaka urakoze muvandimwe wasubirana ijambo yego urakoze muvandimwe David Kayitare ariko mbere yuko nsubirana ijambo mfite ibibazo bibiri nshaka kubaza kandi unsubize rwose utanyuze ku ruhande umbwire wowe kubyumva buriya iyo dukora ibiganiro tukavuga amakosa aba mu gihugu aya makosa ntabwo yatangiye kubaho perezida Kagame amaze kuba perezida ni amakosa yanabayeho na mbere yaho biri mu byo Sendashonga wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yazize yiciwe hanze n'abandi barimo n'abasirikare ba RPA ni amakosa yatangiye kera iyo tuvuga ngo turamusaba guhagarika ibi bintu cyangwa iyo tuvuga ngo turasaba abajyanama be kuba bamubwira guhagarika ibi bintu nyuma y'imyaka 28 abikora adahindura ikintu na kimwe haba arimo icyizere cyangwa haba arimo gusaba bya bindi by'umuhango mbese ibi bintu ubona perezida Kagame ari umuntu wagirwa inama nziza inama yo kuba noneho yahindura imyumvire akubaha uburenganzira bwa kimwe umuntu akubaha ubwisanzure bw'abandi akubaha ubuzima bw'abandi ubona uyu muperezida hari ikintu ashobora kubwirwa akagikora ndagira ngo rwose umbwire uri mu Rwanda njye nago ndiyo mperuka yo kera mperuka yo muri 2012 urumva hashize hafi imyaka 10 irenga ariko ndagira ngo umbwire wowe uri mu Rwanda aka kanya Perezida Kagame hari inama agirwa hari ikintu wamusaba ngo agikore uwo perezida ukoresha inama za RPF akumva ko abantu bose ari abanyamakosa usibye we umuperezida uteranye inama muhuro w'abayobozi b'igihugu kugeraho bambwira bati rwose uri bukwitwa Dr. Pierre Amien habumuremye ariko
doktora njewe nyimukuyeho arayifite ntago nayo mwambura ariko njewe ntago murukoneza nk'umuntu ufite doktora doktora buriya tuza biganiraho mu ireme ry'uburezi cyangwa mu burezi doktora ni urwego rukomeye cyane ntago umuntu ufite doktora yitwara kuriye ngo ahakirizwe hariya ariko ndagira ngo uwibuke ko yavuze ati Perezida Kagame nyakubahwa umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida kwese turi abanyamakosa usibye wowe iyo uvuga ati uyu muntu ndamusaba ko yabihagarika twamugira inama akabireka ibi bintu uba wumva bishoboka cyangwa bidashoboka ndagira ngo rwose ufate akanya gato ube wansubiza icyo kibazo hanyuma dukomeze nanjye ndagira icyo mvuga kuri izo mvugo za Kagame urakoze kuba perezida ashobora guhinduka ko ntabwo izi mvugo cyangwa se iyi myitwarire iki gitugu bitangiye ejo cyangwa ejo bundi hashize ni ibintu bimaze igihe kirekire ibyo kwica abantu byatangiye kera kuva u Rwanda rwafatwa na FPR inkotanyi kuba rero ashobora guhinduka ntabwo mbihamya ndabivuga ariko nta cyizere mfite kubera ko ni perezida aba ari umuntu uri kuri titiri ikomeye cyane kuyobora igihugu ntabwo ari ibintu byoroshye ariko nibutse ko perezida aba afite n'abajyanama bahembwa bafata umushahara bahembwa na leta ariko kazi kabo ntekereza ko baba bahari nubwo izi mvugo zose zivuga zikoresha ntekereza ko baba batamugira inama yo kuzikoresha cyangwa iyo bazumvishe rimwe bamusaba kuzihindura ariko ni bya bindi ngo akabaye cwende ntabwo koga ntekereza ko adashobora kubihindura ahangaha njye mba nabivuze musaba kuzihindura ariko nta cyizere mfite kubera ko ntabwo azikoresheje rimwe wenda ngo yacitswe kubera umujinya se cyangwa se kubera no ni ibintu akoresha buri gihe ni ibintu akoresha mu myaka 28 yose ishize FPR ifashe ubutegetsi afite imbaraga zidasanzwe hano muri iki gihugu niyo mpamvu nta cyizere mfite ko ashobora guhinduka ngo ahindure imvugo ahindure imikorere muri iki gihugu cyacu abanyarwanda babone amahoro babone ubwisanzure bamere nk'abari mu gihugu cyabo kuko abantu bari mu Rwanda bameze nk'abantu b'impunzi kandi ziri mu gihugu cyazo ndumva rero ari icyo nawe kuvugaho ndi ku ruhande cyangwa se ndi kuri side ivuga ko perezida adashobora guhindura imvugo cyangwa imikorere y'abanyarwanda urakoze nawe wagira icyo bivugaho yego urakoze cyane muvandimwe David kandi ntabwo ngiye ngo urakoze kubera ko uvuze ibintu nanjye nemera ahubwo ngiye ngo urakoze kuba utanze igitekerezo cyawe uburyo umuntu yagira icyizere ko hari impinduka zaba muri kera gihugu ziturutse mu bafite imbaraga muri kera gihugu nanjye kandi nuko mbyumva burya kandi hari umuntu uba afite uko ateye ku buryo uko yitwara mu buzima busanzwe binagaragara mu kazi akora Perezida Kagame yibye amatora afifitse intebe yicayeho yayicayeho ku ngufu ntabwo yicayeho kuko abanyarwanda bamutoye cyangwa se bamukunze cyangwa se bemera ko abakorera neza ntabwo twabihakana nta nubwo twanabitindaho ariko ubujyayo uri n'umukuru w'igihugu ugira uko witwara ugira uko uvuga ugira uko witwara sinzi niba urabikurikiye muvandimwe Kayitare mu byumweru byashize hari ahantu Perezida Tshisekedi yaganiriye n'urubyiruko rwo muri Kongo igihugu cye ndaza wenda niba utarebonye ndaza kubikoherereza nubwo biri mu Gifaransa uraza kubona niba uri imyitwarire urubyiruko rwavugije induru banga guceceka rwose ubona barakaye bavuga bati nzarira twishe ubushomeri buratwishe M23 imeze nabi nta mutekano ku gihugu cyacu ruswa bavuga ibintu byinshi
bijyanye n'imibereho myiza yabo kubera iki ireme ry'uburezi hari ntabwo ryapfuye ntabwo bigeze babasha kubyika kubera kuba ari abantu abenshi ntibahakirizwa ngo usange bashobora kubaho mu buryo buhabanye n'imyemerere yabo n'indangagaciro zabo hanyuma Perezida mu kujya kubasubiza yarabwiye ati rubyiruko nkunda mwihangane gato ndabumva murababaye ntimwishimye mwihangane gato tuganire rwose yababwiye nk'uko ubona umuntu mukuru abona umwana yarakaye akambwira ati ceceka ihangane nkubwire nze nguhoze muri ubu rwego nabifashe hanyuma abantu baracecetse abasobanurira imigabo n'imigambi ya leta yoboye babwira ibibazo bihari koko uko bimeze ndumva ari no muri uwo muhuro yageze akavuga ati ntimuzagwe mu mutego Kagame ashaka kubagushamo nta kibazo dufitanye n'abanyarwanda ikibazo cya Congo tugifitanye na Perezida Kagame nabo bakorana ariko abanyarwanda n'abavandimwe bacu urumva umuntu uvuga uko nguko ndakureye ntushobora kumwumva avuga ngo muzarasaba abantu muzabice nusageze ngo bibunaniye kuvuga ngo bagende barase Sultani Makenga bagende barase barabantu bamwitura ngo bati mubice mubashyire ku biti mubamanike uribuka Perezida Kagame mu matora ahantu yavuga ngo inkoni ishyushye ngo ufate inkoni ngo ukayibobora ngo ukayishyushye ngo yikubite umuntu ibintu by'ubugome burengeje bikwereka no mu mutwe h'umuntu ko haba hameze ntabwo Tshisekedi urugero ndi mu gutanga urubyiruko rwamwivumwe ntago wabona urubyiruko rugiye kwakira Kagame ngo ubone bahagurwa bati turabyamaganya ibintu mudukora nta kigenda inzara twishe ubushomeri buratwishe bitari na politique ubushomeri buratwishe abanyerondo buratwishe baratumaze reka da ahubwo uzarebe n'abantu bagiye kuvuga ibibazo by'igihugu bituruka mu miyoborere mibi barabanza bakanamushimira nyakubahwa Perezida Kagame nyakubahwa Perezida Repubulika turagushimira cyane leta y'ubumwe y'ibiki byose ubwo avuze leta y'ubumwe rwose yatuzaniye ubumwe bwiza cyane atari ko nagiranye ikibazo n'umuntu urugero umuntu w'umusirikare wantwariye isambu cyangwa hano twagize ikibazo abavandimwe banjye banjyana mu nkiko cyangwa se nk'inshuti cyangwa abo twari duturanye bati nakoze wenda ibyaha bikomeye ariko utabera burandenganura ugasanga umuntu aje kuvuga ikibazo gishobora kuba gishingiye ku macakubiri ariko baje gushimira Perezida wa Repubulika ko ngo ubumwe n'ubwiyunge rwose yabazaniye ari bwiza cyane urumva nibyo bintu navugaga kuba umuntu ashobora kwitwara cyangwa akagira imvugo zihabanye n'imibereho ye zihabanye n'indangagaciro ze zihabanye n'uburere cyangwa se uburezi yahawe ni ibingibi tubona mu banyarwanda benshi aribyo wenda tuvuga ngo bituruka niho ruko twahuye n'igitugu kuva na kera tukaba tutarigaranzura igitugu ngo twe ko natwe nk'abaturage dufite ijambo kandi dufite n'imbaraga zo kuba twagena imyitwarire y'abatuyobora ibyo ngibyo wenda tuzabiganiraho ndakeka ko ikiganiro gitaha tuzakora kizaba kishingiye cyane cyane no kureba ngo ubuyobozi bubereye abanyarwanda n'izi mpinduka abazirimo umunyarwanda yamenya ate abamuzana impinduka nzima cyangwa n'abatamuzana impinduka nzima kuko harimo n'ababeshya nk'uko na Kagame yabeshya ariko n'abandi bashobora kuba bari mu rugamba rw'impinduka babeshya tuzakiganiraho icyo ngicyo mbaye ndarikiye abadukurikiye ko tuzabiganiraho ariko ngarutse kuri iyi ngingo twaganiragaho kamere y'umuntu iyo imuganza mu buzima bwe bwite ikagera no mu mirimo ye bikagaragara burya umuntu ntagashobora guhinduka no mu kiganiro gitaha tuzasobanura duti ibisabwa ni ibihe kuko ubu ngubu turacyarimo kunenga turavuga ibibazo uko biri ariko solution ni iyihe mu kanya umaze kwivugira uti kandi nanjye ndabyemera nta cyizere ufite ko ibi byose tuvuga Kagame yazabihindura kandi ntazabihindura iyi FPR ntago izabihindura kubera ko yo ibona ko nta makosa ari irabizi ibyo ikora barabizi ijana ku ijana bazi ko
bagomba guhungeta abaturage igihe cyose bakabahoza mu gihirahiro nibwo buryo bwabo bwo kugira ngo bagume ku butegetsi bakomeze bikubura ubukungu. Iyo niyo strategy yabo, niyo Maria, niyo mayeri yabo. Ngombwa ibyo tuvuga barabizi. Kuki batabihindura? Ntabyo bashaka guhindura. Iyo umuntu rero afite inshingano zo kugira ngo hataba ubusumbane mu baturage, zo kugira ngo abaturage bose bareke imbere y'amategeko, zo kugira ngo inzego za leta zikorera abaturage ariko zikaba zimukorewe ku giti cye, icyo gihe abantu benshi barabivuze, nzazana abantu benshi bagiye babivuga mu mateka y'isi, haritwa David Aritoho muri Leta Zunze za Amerika yafungiwe kwanga gutanga umusoro wo gutera inkunga urugamba Abanyamerika barimo na Mexique bayitwara ubutaka bwayo. Aravuga ati ngibi simbyemera, nta musoro nzatanga. Baramufunga, arabyemera rwose ajya muri prison, ajya mu buroko. Anageze ati mu buroko niho hantu heza habaho, kubera ko nta nshingano uba ufite mu gihugu kirimo kwitwara mu buryo butandukanye n'indangagaciro zawe. Wenda bitwaza biganiraho nyuma, ariko ndagira ngo mbamenyeshe yuko niba leta itagukorera kandi abantu bakaba bamaze imyaka n'imyaniko bayihana yanga kumva, iyo leta ntikwiriye kuyobora abaturage, igomba kuvaho mu buryo umwe cyangwa mu bundi. Ibyo ngibyo ni ibintu abantu bagomba kumenya. Bitabaye ibyo, ubwo abantu bazakomeza bayemere, bamwe bemere rwose bategeke nk'uko ubwami butegeka abantu uko bwishakiye, cyangwa se abantu bagiraho bibagirwa n'igihugu cyabo bagisigira abo ngabo bashaka gukomeza guhungeta abaturage. Ariko nge nibara mu bubare w'abatazabyemera, niyo nashira umwuka bitaragerwaho, ariko nzabiharanira mpaka. Ari naho wenda nshaka no kubwira abantu baza kudutuka, abantu baza ngo kutugira inama ngo tubivemo, tuzi ibyo turimo kandi twabihisemo tubizi, ntabwo twabigiyemo kuzindi imbaraga cyangwa se kuzindi impuhwe, twabigiyemo kubera ko twebwe ari uko tubyemera, tuzabivamo ari uko ibyo duharanira byagezweho. Ariko ndagira ngo rwose abadukurikiye babyumve neza, ibi bintu bimaze imyaka myinshi ari uko bimeze. Ntabwo rero dushobora kwitega, nta cyizere na kimwe FPR itanga, nta cyizere na kimwe Perezida Kagame atanga kigaragaza ko ashobora gukosora ibintu bihari. Ibintu byose bihari mu itekinika, ni byiza yerekana habari inyungu inyuma, ariko inyungu itagera ku muturage. Ngayo nguko nuko numvaga nge na kunganya cyangwa se natanga igitekerezo cyanjye. Ariko dukomeje kuri inzi mvugo za Perezida wa Repubulika, twanakwibaza duti nk'urubyiruko bagiye bamwumva, ngira ngo David icyo tubiganiraho, hari abo muganira bakubwira bati biturabirambiwe, inzira twishe, abantu bashaka impinduka bari hehe, twagiye tubiganiraho kenshi. Ariko wagiye unabona abantu bavuga bati, bakubwira bati Kongo se yakora iki, bariya nimbwa nta kigenda, nta n'igisirikare bagera barasa abantu, n'abanyabwoba, n'aba ibintu byose. Ibyo byose ntabwo ari uko abo bantu bageze muri Kongo babane n'abakongomani, reka da, ni imvugo zagiye zikwirakwizwa muri rubanda, nabo bakazifata buhumyi bakabimira nk'ukuntu umuntu yumva ajya mu isomo ati rimwe guteranya rimwe ni kabiri akabyemera ko rimwe, kandi uko ni ukuri mvuze, ariko bababwira ibintu by'ibinyoma bakabifata nk'ukuri. Urumva ko hari ingaruka ku rubyiruko, umuntu akibagirwa ko inzara yamwishe, umukobwa akibagirwa ko bamucuruje, umukobwa akibagirwa ko ubukene leta imuteza butuma imibereho ye imanuka ikajya hasi, akibagirwa ko ubuzima bubi bushobora gutuma agurisha umubiri we agakoramo indwara mbi cyane, indwara iyo zaje ubwo biba birangiye nyine no kubaho ubuzima bwose urwana n'izo ndwara. Mbese urabona ko hari ingaruka nyinshi nyinshi dushobora kuzirondora, ni nyinshi cyane, zigera ku rubyiruko, zigera ku baturage muri rusange, kandi zituruka ku myitwarire y'abitwa ko ngo ari abayobozi bacu. Ariko nge simbafata nk'abayobozi, ni abanyagitugu bishyize hariya ku ngufu, bashaka no gukomeza kugumaho ku ngufu. Ubwo rero njyewe inama natanga nuko nabwira abantu mpora mbivuga, impamvu iki gitugu gihari kinakomeje no kubera ubwoba bw'abantu, kandi mvuze ngo ubwoba bw'abantu nanjye nshobora kuba ndi mu babugira. Ibi ndi mu kuvugira hano kuri Radio Iteme, ndi mu Rwanda, nshobora kuba ntabivuga kubera ko urapima ukavuga ati ibi ni mbivuga
biragenda gute urabitekerezaho nkuko nawe David wagiye ubitekerezaho kimwe nuko byashobora kuba byarandenze nkavuga ni ngiye kuvuga igishaka kibe nkuko nawe ubu ngubu uri mu kuvuga ariko umuntu uri mu muriro ndamwumva ko yumva uko umuriro ubabaza kurusha utawurimo ariko rero burya niyo utari mu muriro uranareba ukabona bari mu gushyika uvuga ati ibi ntago twabyemera tuzakomeza turwane duhangane ariyo mpamvuga nti abungabo muri mu muriro nimwe mugomba no kugira uruhare runini cyane mu kwanga gukomeza gutwikwa n'umuriro uzanwa n'abandi bantu nta nubwo ari umuriro uturuka urabona arukuna ikirunga kiruka abantu batarabyiteguye ubwo nyine kakaba kabaye abantu bagapfa ibyo ni impanuka z'uko isi iteye nyine ibyo ntago ntago wabikumira nubwo wenda wego byateye imbere bafite ukuntu babikumira bakamenya ko ikirunga kigiye kuruka bagafata abantu bakabagira kujya ahantu kure ubwo ni ibihugu byateye imbere n'iwacu ni uko byagumye ko bimeze mu by'ukuri ikintu cyose gihungabanya ubuzima bw'umuntu umuntu yagikumira ariko icyo nshaka kuvuga ni uko hari ibibazo biza ku bantu kandi bitewe n'abandi bantu bake cyane ndabarahiye mugiye kureba abantu bafite imbaraga muri kiriya gihugu uko bangana mwasanga ari bake cyane ikintu cyonyine gituma bahagaze bakora ibyo bakora byose ni iterabwoba nta kindi ubwo rero kwikuramo ubwoba gushira ubwoba biri mu bizatuma izi mpinduka zibaho aka kanya mu gihe cya vuba no mu gihe kirambye kuko umunsi abanyarwanda bashiritse ubwoba bakavuga bati twebwe nk'abanyarwanda hari ikintu duhuriyeho kitazongera kuba nta muntu uzongera kwicwa gutyo gusa n'impanuka niba bajya bakora amaperereza bamenye impamvu impanuka yabaye bayirinde ubuzima bw'umuntu bugiye kuba ntavogerwa n'iteka duciye nk'abanyarwanda nta mutegetsi cyangwa umuyobozi n'umwe wazagaruka yumva ko ngo kugira ngo agume ku butegetsi agomba kwica abantu kuko azamenye ko nakora icyo kintu rubanda imumerera nabi icyanyuma navuga abo bantu bose ntago barusha imbaraga rubanda nyine bavuga koresha iterabwoba ni ugutera ubwoba nta nubwo ari ubwoba ni ugutera ubwoba abantu kugira ngo badakoma iyo umuntu yaguteye ubwoba rero nawe ukamwereka ubwoba utabufite bujya aba yarangena n'ikintu abasigaye nta kintu abasigaje na kimwe kandi bujya umuntu ukoresha iterabwoba wumva rero sinshaka gutukana ni uko no mu mutwe aba ari nta kigenda niba udashobora kugira ibitekerezo udashobora kugira umutima n'ubwenge bwo kugira ngo abantu babeho neza banagukunde banagushyigikira imyaka n'imyaniko ukuva ko ngo abantu ngo wowe uzagira amahoro ubatera ubwoba bujya mu mutwe uburi nta kigenda ahubwo uburi n'umunyabwoba wa mbere ubaho ndumva ari ahangaha njye nagarukiriza nkaguha undi mwanya kugira ngo ugire nawe icyo uvuga ariko tugera no ku musozo w'iki kiganiro cyacu hanyuma ubwo tuzongera tunaganira mu minsi iri imbere ariko nagusubiza ijambo mva nimwe Kayitare urakoze kuba unsubiza ijambo ko bihari ibintu wari uvuze nshaka kugira icyo mvugaho bijyanye n'uko mvuga ndi hano mu Rwanda nkaba ndi muri denja nkaba ndi mu muriro nkaba umutekano wanjye utizewe nagira ngo nkubwire ko mbwire n'abanyarwanda bose muri rusange ko atari ngiye wa mbere waba uvugiye mu Rwanda ndimo kuvuga ibitagenda neza ndimo gutanga igitekerezo cyanjye ku bijyanye n'imiyoborere cyangwa se imibereho y'abanyarwanda hari abantu benshi hari abagiye batanga ibitekerezo byabo bakabura ubuzima hari abagiye batanga ibitekerezo byabo bakaburirwa irengero hari abari mu magereza hari ba benshi ntago nabarondora hari abo tuzi noneho hari n'abandi batutazi tutazi amazina yabo tutazi batamenyekanye mu makuru cyangwa se mu bitangazamakuru cyangwa se mu kuri social media nk'uko tubona byaguriha tukabona Karasera yafunzwe Christopher Kayumba yafunzwe nibyo nahereyeho kare mvuga nti burya hari igihe bavuga bati mutegereze ubutabera ariko mu by'ukuri kuri kuba kugaragara mu bantu kuko n'umucamanza ucurubanza akurikiza
story uko byagenze uko byatangiye akurikiza amakuru iyo dosiye agiye gucira urubanza rero abantu kuba baca urubanza cyangwa se abantu babona ibintu mu buryo butandukanye nuko ibyo bintu biba bimaze kurengera ibyo bintu biba atari ubwa mbere kandi abanyarwanda nabo ni abantu bashishoza cyangwa se abantu muri rusange barareba bakavuga bati nubwo wenda bidashobora kuba ijana ku ijana ariko muri uwo mubare w'abantu bihita bigaragara ko umuntu arimo kuzira politiki umuntu arimo kuzira ibitekerezo bye rero uwo mutego FPR tuyoboye cyangwa se leta tuyoboye ikunda gukoresha ivuga iti abo bantu bakoze ibyaha mu by'ukuri nta kintu twarenzaho ariko tuba tubizi ko umuntu azira ibitekerezo bye hari n'andi makuru tugenda tubona ku ruhande nubwo uwo muntu cyangwa se ukekwaho icyaha batavuze bigenda bigaragara abantu nabo abaca imanza ni abantu nabo baba barimo gukritisizinga ni abantu kandi gukritisizinga ntabwo ari icyaha icyaha ni uko wenda ushobora kuvuga ibintu birebire cyangwa se udafitiye gihamya ariko ndagira ngo ngire ikintu mvuga kuri ibyo bintu leta ikunda gukoresha amategeko ivuga iti urahanwa kubera ko wavuze ibi n'ibi ku bintu biri mu butabera ugomba gutegereza ubutabera kubera ko ubutabera nabwo tuba tutabwizeye kubera ko ubutabera nabwo budahari hano mu Rwanda rimwe na rimwe usanga abantu bose bavuga bati barabeshya kubera ko n'ubutabera ibyo buzasohora biba ari ibintu bitizeye ko buzakoresha ukuri nagwa nk'urugero nk'uyu umuntu wari minister yari state minister witwa Bamporiki hano mu Rwanda nk'ubu yemera ko yakoze ibyaha ariko ari idegembya yibereye iwe ariko hari abakekwaho ibyaha bamaze imyaka icumi hari abakekwaho ibyaha bamaze imyaka itanu impamvu rero ngira ngo mvuge kuri ibyo ni uko n'ubutabera nabwo n'ibintu biba biri buvemo biba bitizewe n'ibintu biri politiki ntabwo ubutabera bwisanzuye ntabwo bukora imirimo yabwo nk'uko yakabaye ikorwa wagira ngo ni uko bimwe bidashoboka ushobora kubyumva ukavuga uti David arimo gutera urwenya bibaye bishoboka rwose ubutabera babuha abikorera ntibubesingire kuri government kubera ko ububesingire kuri government kubera ko leta byayinaniye bagomba kubiha abikorera ku giti cyabo bakabuha abikorera abantu bakaza baka ariko urumva ko hari ibintu bidashoboka navugaga ko ni intwaro yabo bakeneye cyane rwose ntago bayitanga bayikomeyeho intwaro yabo ubutabera baragira bari gutya bakashyira umuntu mu butabera bakamucira urubanza nk'abo bose bari bagiye guhambirwa cyangwa kwicwa nk'uko nabivuze nyuma ukajya kumva bamureze icyaha atari yararezwe ahari kandi icyo gihe yari ahari ntaho yagiye ariko yajya kwicwa nk'uko perezida abivuga cyangwa guhambirwa nk'uko akoresha izo mvugo ze yagira gutya banyura mu myanya y'intoki bakamucira urubanza urumva yuko habaye hariho abikorera mu butabera bitashobora kubaho wenda sinzi bishobora kubaho ntawamenya no mu bikorera bibaho ariko urwo ni urugero natangaga nubwo bidashoboka ko ubutabera buhabwa abikorera cyangwa se igihugu kikayoborwa n'umuntu uvuye nko muri Amerika ibyo byose ni ibintu bidashoboka ahubwo bigomba guhinduka mu buryo bumwe cyangwa ubundi u Rwanda rukabaho nk'ibindi bihugu u Rwanda rukagira
ubwisanzure muri mu butabera narembi komoje kuri ibyo ngivyo byo kwaravuze uti abantu tuvugira hano mu Rwanda tuvuga ibitagenda neza nangi shaka kumvejo mu gitondo ba nimbi icyaha runaka ariko ntago nzacika intege nakubwiye ko hari ababizize mubwira ko hari ababuri burengero rero njyewe kuba nahura n'ikibazo ndimo kuvuga ibitagenda neza ndimo kuvuga kugira ngo abanyarwanda muri rusange bamererwe neza numva rwose nta kibazo kirimo kuko abarengana ni benshi mu Rwanda abazira ubusa bapfuye ni ibintu biri normal njyewe ntago mbitinya ahubwo n'urubyiruko rundi rusigaye numva kwa ngo ubumwe dore ko iyi muvoma cyangwa se organization ya Rwandais Alliance for Change nubwo ntarimo kuyamamaza wenda njyewe nasomye imigabo n'imigambi sanga ari umuryango cyangwa se ari muvoma ifite gahunda ifite ishaka ejo heza heza abanyarwanda wenda ntago nabwira abantu ngo bayijemo ariko babashije gusoma amahame bagasoma imigabo n'imigambi yayo bashobora guhinduka nk'uko ubona pasteur agenda akabwiriza umuntu agahinda rwose kuri ibyo bintu byo kuvuga ngo ndi muri denja ngo ndi mu muriro ntago nzabihagarika ahubwo byaba byiza mbizize nzize kuvuganira abanyarwanda nzize kuvuganira abaturanyi nzize kuvuganira umuntu ushonje umuntu w'umushomeri wenda bibaye leta nta ruhare ibifitemo naciceka ariko mu gihe leta izabifite mu ruhare mbibona nzakomeza mvuge nta kibuza kandi nubwo haba hari hakenewe ubundi bufasha butari ukuvuga gusa ndi tayari ndagira ngo David ihangane gato ibintu uri mu kuvuga ni ibintu bikomeye cyane by'agaciro ibyo runana tuzabiganiraho mu kiganiro twateguye tuzakora ubutaha ariko mbaye ngushimiye nibutse abadukurikiye ko tumaze igihe tuganira ntituziranye ntiturabonana amaso ku maso twahujwe n'uko twumva ko umuntu agomba kubahwa igihe cyose ubuzima bw'umuntu bugomba kubahwa igihe cyose ntago abaturage bagombye kugira ibibazo bikomeye nka biriya biterwa n'ubuyobozi bubi kandi bubikora nkana bubikora ku bushake ariko ndagira ngo ngaruke kuri iki kintu cyo cy'ubwoba no n'iterabwoba bakoresha uri umwe mu batanga urugero rufate tumaze nk'amezi atatu n'amatarane dukorana ibiganiro ibintu byonyine abantu bakubwiye ni uri muri iteranya duvo nta urakubwira ngo tugiye kukwica cyangwa aribu ntagira guhamagara ariko ibyinshi abantu bakubwira nabyo bini bigaragaza ubwoba abantu bafite wivuga utagira ikibazo wikwiteranya ariko ahangaha nagira ngo nshimangire ibintu ukora none se witeranya nande inzara uvuga wamagana iri mu banyarwanda bose iri mu basirikare ba polisi mu barimu bakorera leta abantu bose iyo nzara uvuga barayifite ubukene uvuga urubyiruko rwose ruri mu bukene none se uriteranya nande kiretse bavuze ati uriteranya n'abaduhemukira n'abaduhohotera kigira rero niba yiteranya n'abahohotera duva icyo mwagomye kumbwira atari ukuvuga ngo ariteranya mwagomye kumutera ingabo mu bitugu namwe mukaza no kumufasha namwe mukavuga ibyo bintu byanyu ko ijambo rigira imbaraga rikomeye cyane ijambo rigira imbaraga zikomeye cyane nkanongeraho nti nabo bavuga bati bazakugirira nabi cyangwa se ibi bintu ntago ari byo ni bwa bwoba turi mu kuvuga kandi
ura David ushobora kuba no kuva kera wari umuntu wenda uvuga ku mashuri muri quartier muri famille haga abantu bavugira ku maradio batangiye kuvuga bageze ku maradio gusa iyo ni indi step babageze ariko umuntu ubujya kamereye yo kugira ibyo bita esprit critique kumva ko ibintu tagomba kubimira bunguri biba mu muntu nago ari ibintu umuntu atozwa biba mu muntu bikiyongera kugira ngo bigirireme bikiyongera wenda bitewe n'amashuri uburezi ubumenyi uburere byose byiza kubyongeraho ariko niyo hagira umuntu kugirira nabi yaba turutse muri abo ngabo bakungeta abaturage ntago yabaturutse muri abo baturage bandi banakubwira ngo ibi nibi n'ukubera ubwoba batewe n'ukubera n'ubwoba ubwabo bafite ari no mvuga nti rwose natwe nk'abanyarwanda hari uruhare dufite mu buryo iki gitugu kitwitwaraho kubera ubwo bwoba ni gute Karasira yashize ubwoba idama yarabushize barashide bande bose abo bose ni mu kuvuga ntibivuze ko ibyo bavuze byose nemeranywa nabo ariko nemera ko umuntu agomba kugira ubwisanzure bwo kuvuga ikibazo afite agahinda ke nuko abona ibintu byakimurwa mu gihe ari umuntu ugize sosiyete ibyo ni ibintu n'uburenganzira bw'ibanze tutagomba no kuburanaho umuntu tutanabyumva kimwe naharanira niyo nabizira naharanira ko agira uburenganzira bwo kubivuga ibyo bintu tutumvikanaho ariko ntabwo na rimwe nakwishimira kubona abantu babuza abandi kuvuga akaboro kabo agahinda kabo kuvuga nuko babona ibibazo bafite nuko byakemurwa ibyo ngibyo umuntu utabyumva cyangwa se ubishyigikira ubwe ntabwo yikunda nta nubwo akunda igihugu ubwo rero nagira ngo nge nshimangire ubutwari ufite ubwo gutinyuka kubivuga ukanavuga uti ahubwo byaba na byiza ndamutse nzize kuba mvugira abaturage bagenzi bacu ibyo ngibyo ntako bisa ubwo rero sindi butinde sindi bwize mu magambo nagira wenda ngo usubize ijambo noneho tunasoza ikiganiro cyacu wasubira ijambo muvane mu kayita urakoze kumpa ijambo uranyumva yego ndakumva neza cyane dusoza ntago ndi buvuga ibintu byinshi ndasaba urubyiruko haro rwo tujya tuvugana hari abatwumva kuri radio hari n'abazatwumva ndasaba urubyiruko gutinyuka bakavuga karengane kawo kuko karengane kari hano mu gihugu ni kenshi cyangwa mu rundi ruhande rwabo ngabo batabyumva batabibona kimwe n'uko mbibona nabo ndabasaba kugira ngo baze tuganire bahe ibimenyetso mbahe imibare mbahe facts zerekana ko ibyo mvuga ari byo noneho nabo bane ibyabo uko nguko niko byakabaye bigenda ntago hakabaye ngira ngo urabibona ko wa mweru uturuka ibukuru ugenda ukura kuko ubona ko n'abantu bamwe na bamwe batanga komenti baba batukana baba bakoresha za mvugo bakopera kuri umuyobozi wabo cyangwa se wacu ko sofa ni utuyoboye nubwo afite imvugo mbi nubwo afite imikorere mibi niwe muyobozi umuyobozi wacu ariko imiyoborere nayita nk'ibiza ibiza bitari nacyo kubera ko izageraho iveho FPR tuyoboye nk'uko wabonye Ebola nk'uko wabonye corona virus cyangwa se ibindi biza bikagenda so ndagira ngo mbwire urubyiruko rero ndugira inama ko umuntu agomba kwihagararaho umuntu agomba kwirengera guharanira uburenganzira bwe guharanira ko urubyiruko rubona imirimo leta yo nta gahunda ifite ko ibyo ikora byose ibikora kugira ngo iyo mvuze leta ndavuga FPR kuko ari iyoboye u Rwanda ibyo ikora byose uko kubabaza abanyarwanda ibikora mu nyungu zo kugira ngo igume ku butegetsi
igundira ubutegetsi nk'uko wagize ejo bundi wagiye kubona ukabona twagiye kubona tukabona itegeko nshinga bararihinduye ubu hari n'izindi articles bazagenda bahinduramo bitewe na pro na interest za bafite mu kintu runaka. So abanyarwanda rero cyangwa urubyiruko no guhaguruka bagakanguka kubera ko nibadakanguka nibo bazakomeza barira ubwo bukene bazakomeza bajya mu mahanga bakazakomeza bumva ko umuntu uriho neza ari ugiye ari ugiye Uganda ari ugiye muri Amerika ari ugiye hehe mu Faransa. Igihugu rero mbona amaherezo ntabwo gishobora gusigaramo ubusa ariko ibibazo bizakomeza bibeho ibibazo tuvuga buri munsi bizakomeza bizakemurwa n'abanyarwanda nibishyira hamwe nibageraho ngaho bakumva babaye tired bakumva ko batagishoboye gukomeza aho ngaho niho ikibazo kizakemukira. Iyi leta iyoboye u Rwanda cyangwa se itegeko u Rwanda ivuyeho akazi indi ishobora kuorganizinga abantu ibyo bibazo byose ikabikemura kuko leta niyo ibihagarariye abaturage leta niyo hano mu Rwanda baravuga ngo asigaye bavuga ngo ni ugutekerereza ngo abayobozi baradutekerereza. Iyo myumvire ni rya reme ry'uburezi ryigishwe n'iyi leta ituyoboye ibyo ngibyo byose ni imyumvire yo kugira ngo abantu bakomeze bagume mu gihirahiro bakomeze bananirwe ku understanding ase cyangwa se ku criticizing cyangwa se kuvuga ibitagenda neza cyangwa se gusobanukirwa ibibera mu gihugu cyacu. Ndumva na gusubiza ijambo tugasoza wakoze ndagushimira ku nari ngiye kuvuga kuntumira kubaho tuganiriye no kuganira ntago ngikutumira ahubwo twaganiriye ndagushimira rero kandi ndakwifuriza ibihe byiza nshimira n'abantu bakomeje ku twinkareginga cyangwa se kutubwira yuko nibyo dukora bitanga umusaruro kuko umusaruro uragaragara abantu batandukanye hariho nubwo hari abambwira bati reka we kwiteranya ibyo nabyo mpita mbona ko hari umusaruro kuko bakabaye bambwira bati urimo urakora nabi gutya na gutya ariko baravuga bati ibyo ukora nibyo ibyo uvuga nibyo nukuri atari kuriteranya. Urakoze rero ugire ibihe byiza. Urakoze cyane umuvandimwe Kayitare ni igihe uguma kugushimira cyane kubera ubwitange bwawe muri uru rugamba rw'impinduka turimo ariko uruhare ugira rutuma nibura abantu banamenya cyangwa se babona ko ibyo tuvuga ari ibintu bituruka mu baturage ubwabo bakomeje kubura ubutabera kubura umutekano kubura n'uburyo bwose bw'imibereho myiza. Ubwo rero urakoze cyane nkomeze nkuragize Imana kandi rwose nkomeze ngire ko ibyo watangiye ari ibintu by'agaciro ibyo ubundi nibyo bita ubutwari. Igihugu rero gikeneye intwari kubera ko abafite imbaraga muri kiriya gihugu ni abantu b'abagome badakunda rubanda badakunda n'igihugu n'ubwo ishyaka rijya bugitwa ngo ni ugukunda igihugu. Ubwo rero urakoze cyane tuzongera tuganira mu minsi iri imbere nk'uko nabwiye abadukurikiye. Ubutaha tuzaganira ku buryo bwa politike tuzagaruka mu ncamake uburyo FPR yatsinzwe mu bijyanye na politike ariko tunarebe duti izi mpinduka duharanira mu by'ukuri uwazituzanira yaza ameza ate yaba ameza ate n'ubwo rero tuzaganiraho ubutaha. Ubwo rero ndagira ngo n'abadukurikiye n'abakomeje kudukurikira mwese mbashimire nimutinye kuza gufata umwanya muri iki kiganiro niyo twaba tutabibona kimwe niyo mwamubona leta ikora neza muzaze mubitubwire nta kibazo urugo rurafunguye kandi mukomeze no kuduha ibitekerezo byanyu byiza. Abatukana ntago nzabuza umuntu gutukana wenda nibwo uburere bwe cyangwa se n'umuco we ariko nagira ngo ngere ko nta musaruro bitanga kubera ko ntago bizatubuza gukora ibyo dukora
kandi nta nicyo bidufara ahubwo muratukana nkahita nibuka na Perezida Kagame ko iyo ahuye n'abantu bakamuhangara mu bitekerezo nabo birangira atukanye cyangwa se ateye ubwoba ubwo rero Davide ukomeze ugira ibihe byiza Imana ikurinde hamwe n'abawe naho ubutaha Kamuka, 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 kam